Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe abakurikiye Kwizera Yesu TV turabasuhuje mwese aho muri hose hirya no hino turabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha tugiye kugira umwanya mwiza nanone wo kumva ijambo ry'Imana tugiye kuvuga ku ngingo ikomeye cyane nsaba kugira ngo buri wese abashe gutanga umwanya yumve icyo Imana ishaka kutwigisha muri uyu mwanya ariko ntibaza gusenga reka dusenge Imana turagushimye umwanya mwiza udushyikijemo uyu ni umwanya ukomeye ni umwanya twubaha umwanya w'ijambo ryawe Imana tuha agaciro tuje duciye bugufi tuje twiyoroheje cyane kuko uyu mwanya urakomeye tuje uko turi twinginga cyane Imana kugira ngo utubabarire gukiranirwa kwacu amaraso yawe tweza dutunganye kugira ngo uyu murimo tuwukore utwishimiye bityo tubashe kurongeramo n'umugisha turinginze rero Imana ngo uze ubane natwe aba ari wowe uvuga twebwe tukubere ibikoresho icyo ushaka kubwira abantu bawe mwami ukibabwire kandi ijambo ryawe rikomeze kutubera itabaza ritumurikire ritubere urwego ruzatugeza mu ijuru Imana turasabye cyane kugira umwuka wera ahabwe umwanya muri iki cyicaro azayobore imitima yacu cyo ibitekerezo byacu kugira ngo tuvuge tuvugishijwe nawe urakoze rero Mana ngaho tuguhaye icyubahiro cyawe cyose uganze kandi utegeke n'ukuri nabumva iri jambo ribafashe kugira ngo rigeho ridukura naho ridushyitsa kubera ko ijambo ryawe rirakomeye reka turi umwanya waryo mu bugingo bwacu rigiye rituyobora mu buzima bwacu bwa buri munsi kugira ngo tubashe gukora ubushake bwawe urakoze Mana yacu ngaho ganza kandi utegeke icyubahiro cyose kibi cyawe byose tubisaje mu izina rya Yesu. Amen. Amakuza cyane. Imana rwiye imigisha. Amina. Tugiye kureba ijambo rikomeye cyane uyu munsi iyo tuvuga kuri Yesu biba bikomeye. Yego. Kuko Yesu ni izina rikomeye cyane. Yesu ateye ubwoba. Nubwo tumuvuga uko twishakiye ngo Yesu tukamuvuga gutyo ariko Yesu wamumenye neza. Yesu ateye ubwoba hari igihe ngo azatunguka hejuru aje ngo ibyaremwe byose byibwirize bigire gute byuname bipfukame reka mbanze ngusabe usome ahantu twateguye aho ngaho tubanze kumva icyo Imana ivuga ijambo ry'uyu munsi turasoma mu Bafilipi igice cya kabiri turahera ku murongo wa gatandatu tugeze ku murongo wa cumi n'umwe reka tuhasome mu izina rya Yesu uwo nubwo yabanje kugira kamero k'Imana ntiyatekereje yuko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundira ahubwo yisiga ubusa ajyana kamero k'umugaragu w'imbata agira ishusho y'umuntu kandi amaze kuboneka afite ishusho y'umuntu yicisha bugufi araganduka ntiyanga no gupfa ndetse urupfu rwo kumusaraba nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane ikamuha izina risumba yandi mazina yose kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu ari ay'ibyo mu ijuru cyangwa ay'ibyo mu isi cyangwa ay'ibyo munsi y'isi kandi indimi zose zihamye ko Yesu Kristo ari Uwiteka ngo Imana Data wa twese ihimbazwe amen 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 kugira ngo indimi zose zihamye ko Yesu Kristo ari Uwiteka ubundi Uwiteka ni izina ry'Imana Uwiteka ni izina ry'Imana nyakuri nyine yo mu ijuru urumva ko Yesu hano bose bazahamya ko Yesu ari Uwiteka ariko ngo babanje kugira gute ngo amavi yose yabanje gupfukama kandi bagapfukama mu izina rya Yesu aya magambo natekereje nsanga hari ikintu nshaka ngomba kuvuga fatanyije n'umufasha wanjye dufite ikibazo cyo kutavuga hari ibintu byose twanga yenda kwiteranya n'abantu no kuba twakomeretsa nk'umuntu cyangwa se itsinda ry'abantu bigatuma tugenda tuvuga
tunonera mbese tugasa nk'aba tugacikira ibintu tutagira umuntu twahutaza ariko hari ikibazo hari ikibazo dufite urabona aha ngaha twebwe abemera bibiliya urabona ko ijambo ritubwiye ngo amavi yose hari yazapfukama kandi ngo abantu bose indimi zose ngo icyo gihe ubu ngubu ntabwo ari icyo gihe ngo bose bazahamya ko Yesu ari nde ari uwiteka ntawe uzabibigisha icyo gihe nuvuga ngo uko bazamubonaje bazibwiriza bavuge ngo Yesu ni uwiteka uwiteka ni izina ry'imana nyiringabo ni izina ry'imana nyakuri yo mu ijuru kandi imana ni imwe nyine y'umuntu bizi aya magambo n'amagambo nuvise ko bavugaho hano batangiye batubwira ukuntu Yesu batatekereje ko guhanwa n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa nubwo ngo hari igihe Yesu yabaye nk'uwiyatse ariko atabiyatse burundu nk'uwiyatse akamero k'Imana niyo mpamvu nyine abantu iyo tuvuga Yesu bavuga ngo ni Yesu se wundi wavutse kuri Mariya nyine urumva Yesu hari ibyo yibujije hari ibyo yabaye yiyatse kubera mishoni yari afite ngo ntabwo yategereje ko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa ngo kimuze kuba yacungura abantu nubwo ngo hari ibyo yigomwe hari ibyo yabaye yaretse gukoresha kugira ngo bazakize umuntu ariko ubu ngubu umubonye ntabwo wamubona ari Yesu wa wundi bateye imisumari ngo ubone afite umubiri wateramo imisumari ukinjira ntabwo wamuhamya rwose ubu ngubu ntabwo wamuhamya umuteye n'icumu umuntu bavuga ntiryakwinjira ubwo rero Yesu abibona gutyo ndetse ngo yisiga ubusa ngo ajyana akamero k'umugaragu w'imbata yemera kuba nk'umugaragu w'imbata ngo agira ishusho y'umuntu ubundi buriya si kureba yasaga mbere ngo agira ishusho y'umuntu kandi amaze kuboneka ko afite ishusho y'umuntu ngo yicisha bugufi nubwo no kuba umuntu gusa nabyo nabwo yabonye ko nabyo akwiye kugira ikintu kindi abigabanyaho noneho ngo yicisha bugufi hariho abantu badaca bugufi Yesu yemeye kujya munsi yo kugira ubumuntu kuko Yesu yemeye kuba umuntu nyine ariko agereka ikintu cyo kumanuka nanone aba umuntu uciye bugufi ngo aragandoka ngo ntiyanga no gupfa ndetse urupfu rwo ku musaraba urupfu nyine ku musaraba murabizi ni ahantu umuntu ababarizwa no gukorwa n'isoni ubundi umusaraba bivuga kubabazwa no gukorwa n'isoni byombi yarabyemeye ngo nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane ikamuha izina risumba ayandi mazina kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu amavi yose hatavuyemo nibyo twavuga cyangwa tugitangira hatavuyemo amavi y'abatamwemera ubu ngubu hatavuyemo amavi y'abamurwanya ubu ngubu hatavuyemo ivi na rimwe ngo amavi yose yavuze yose ni ukuvuga ngo nta exception nta dini zizasigara ngo twebwe tutamwemeye nubwo aje ameze kuriya ariko twe nk'uko tutamwemeye twe ntabwo bitureba muzapfukama mwabishaka mutabishaka ahubwo akandi kantu ushobora gushyiraho ngo na satani ubwe nubwo atamwemera nubwo amupinga icyo gihe kuko nawe ni icyarimwe nawe azagira gute azapfukama adonga azapfukama ntabwo yose azabimusaba satani azibwiriza apfukame kuko nawe ari mu byaremwe ngo amavi yose ari ibiri mu ijoro byo mu isi yose ngo zapfukama kandi ngo bose bahamye ko Yesu ari uwiteka mbega ijambo ni ukuvuga ngo ikibazo abantu bashobora kuvuga cyagiye mu kanya hari abantu umugani bakavuga ngo ariko mwebwe abakirisito ibyo ngibyo mwebwe ntabwo ubona ko wowe uriya ari umwana w'ikinyenda wavutse kuri Mariya nta n'umugabo uzwi nta bakavuga byinshi bishakiye ariko uyu munsi abo ngabo nabo bazaba muhageze gute muzapfukama ngo amavi yose wabishaka utabishaka uzabona
wapfukamye kuko umuntu kutazahenguka aje ngo azaba ameze nk'intare ya yindi ntabwo ndabona intare gutya ngo ibone inyegereye ariko imana zana yindi nde cyangwa muri parike ushobora kubibona abana yenda abandi iruhande n'imbunda abandi bandinze ndindwa n'imana n'ubundi ariko ndavuga mbese mu buryo mbese bufite sekirite ariko ntare sinzi nzayibona ngenyine ndatubwira ahantu tukajya gusa ngo Yesu azahinguka azatunguka azaza uko abantu bazamubona aje ngo azabaje ameze nk'intare yo mu muryango wa Dawidi ngo icyo gihe bizaba byahinduye isura si wabundi Yesu abantu baciye mu maso cyangwa bakubise inshyi azabaje nka Yesu umeze nk'intare igihe icyo gihe abantu ibyerenge byose nibona ukuntu ngo aje bizibwiriza byabishaka bitabishaka ngo bibone byageze gute byapfukamye kandi bite binatura ko Yesu ari Uwiteka hari ikintu nari ntekereje hari ukuntu tuvuga ibintu nk'ibi wenda abantu bamwe bakumva bidashoboka bakumva bitazakunda ariko hari nk'urugero rumwe mbona bisa nk'ibihabanye n'ibyo turimo kuvuga ariko ibintu byakwereka umuntu ko ibintu byose bishoboka tuvuge nk'ijyanye n'iki cyorezo cya korona nyine Imana ishimwe ko yakigabanyije ubukana ariko mu by'ukuri cyaduka cyageze ku muntu wese ku isi umuntu wese arabyumva ko kiriho umuntu wese amakuru yacyo yamenyekana bigera ku muntu wese yambara agapfukamunwa yabishaka atabishaka ariko umuntu wese yarakambaye kuko icyorezo cyagiye mu by'ukuri nta muntu watekereza nk'ubu iyo bivugwa mbere ngo abantu bose bazagira ubwo bapfuka ibintu ntabwo abantu bari kubyemera ahangaha impamvu uzanye ako kantu ni uko hari ibintu wenda abantu bavuga abantu bamwe bakumva ko bidashoboka nyamara birashoboka ibintu byose birashoboka n'ibi byanditswe rero bizaba ni ukuvuga ngo abantu bose bazapfukama yego naho ntabwo kandi nari ntekereje yego binteye kuvuga ko dukantu numvise ntekereje yego hari igihe abantu bajya impaka bakavuga ngo ariko se kuko abantu bazajya mu ijuru nabemera bibiliya gusa nabemeye kirisito gusa kuko yemeye kirisito nyine bayemeye bibiliya hari abantu batemera bibiliya bayifata nk'aho mbese ari abakirisito hari n'abarengera bakavuga ko ari ibintu byahimbwe bigashyirwaho ngaho yenda ibyo bavuga byo na byinshi nk'ubu hari idini ntashatse kuvuga izina ryayo batemera ko Yesu ariko nta ndwara idini rimwe batemera ko Yesu ari Imana rwose bavuga bati Yesu ntabwo ari Imana Yesu ni umuntu ni umuntu bamwe bavuga nyine ko ari umuntu ngo cyangwa ngo ni umuhanuzi nk'abandi bahanuzi nyine nk'uko bavuga Mose nk'uko bavuga Aburahamu noneho bakavuga ko Yesu rwose udakwiye guhindutsa ko ari Imana ikibazo rero abakristo nabo usanga nabo bagira ubwoba bwo kuvuga ko kuko ni bibiliya itubwira tubwira ko abantu batamwemera abantu batemera Yesu nta juru bafite ushingiye kuri bibiliya abizera Yesu bose by'ukuri nyine abizera Yesu nibo bazajya mu ijuru kuko niwe nzira n'ukuri n'ubugingo niko tubyemera ngo kugira ngo uwo mwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho uwo mwizera wese noneho abantu batamwizera simvuga amadini yabo sinashaka intambara n'amadini ariko abantu batamwizera batashaka no kumva rwose iryo zina ko iryo zina Yesu warigereranya n'Imana ko avuga ko Yesu ari Imana mukaba umwana bipfa akaba yanakurwanya ariko abakristo dufite intege nkeya zo kubwiriza abantu ukuri niba dutinya yenda amakimbirane niba ari uko tutari ferme tugingimiranye yenda mu byo twemera natwe ubwacu sinzi impamvu nk'iyo haje nk'ikibazo mbese aba nabo bumva bazajya mu ijuru usanga abakristo nabo batinya kuvuga aho hantu bagasa nk'abemera ko n'abandi bazajya mu ijuru nubwo baba batemera Yesu yenda ntibabivuga gutya nk'uko mbivuze ariko ugasanga baba bavuga bati abona bazajyayo nabo ariko ntidukwiye kuba abantu
bashobora gusobanura ijambo ry'Imana uko ryanditse yego ibyo donko ibyo tuzi twemera ko ari ukuri koko bishingiye kuri Bibiliya tukabivuga ko ari byo ibitari muri Bibiliya tukavuga ko atari byo niba twemera Bibiliya ko ari ijambo ry'Imana kandi Bibiliya ni imwe yego kuki dutinya kuvuga ko abantu batemera Yesu bazarimbuka biravugwa nge mbona bivugwa wenda urese ko icyo muvuga wenda ko abantu badashyiramo imbaraga cyane cyangwa se wenda ngo ariko bavuga gusa ariko ubundi biravugwa biravugwa kandi nge hari ikintu kinshimisha hari ikintu cyo kinshimisha kuko ukuri nyine kuba kugomba kujya hanze kandi Imana ni umukozi w'umuhanga Imana ni umukozi w'umuhanga nyikundira ko ikora ibishoboka byose kuri kukagaragara kuri kukajya hanze uti kubera iki rero kubera ko ayo madini utari gushaka kuvuga hari abayabamo cyangwa se abayabamo igihe kirekire bagira gucyo ukabona baraje babaye aba Kristo none bagashyira ukuri hanze birya ndabikunda cyane kuko baba barabibayemo bazi ukuri kandi si umwe si babiri ni henshi ubwo buhamya burahari noneho we akaza noneho aga yamara kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe agahitabona itandukaniro agahitabona itandukaniro akanabivuga akabibwira abantu impungenge ufite zifite ishingiro wenda ko abantu batagira ariko nk'Imana umukozi w'umuhanga byanze bikunze ukuri kuramenyekana kuko ahari ufite impungenge zo kuvuga ngo hari abantu batazamenya ukuri hari abantu mu by'ukuri barakumenya ukuri kuramenyekana Imana ikora ibishoboka byose ukuri kukamenyekana igahagurutsa umuntu akaza akavuga ukuri yeruye aho rero nge nta mpungenge magira cyane kuko nta kimuntu aziriguza kuko uko ubutumwa tubuvuga ntabwo ariko bose babwakira nta nubwo ariko bose bagomba kubyemera nta n'icyo twakora kindi ariko ukuri kuravugwa Impamvu bivuze yego hari aho ujya nko kuri YouTube yego cyangwa se no biganiro bimwe na bimwe ukabona nk'umukristo cyangwa se umukozi w'Imana umwe w'umukristo atinze kuvuga yuko ngo n'abisilamu ngo n'abana b'Imana nabo ngo n'abana b'Imana n'abandi bose bivuga rwose w'umupastor abwira umwe isilamu ngo amakuru cy'umwana w'Imana nawe rwose nuvuga ngo tugafata mbese iki kibazo nk'aho kidakomeye mu by'ukuri iki kintu gikwiye kuzavugwaho cyangwa gikwiye kuvugwaho kuko niba bamwe muri twebwe babona yuko abatemera Yesu ubwo naza kuvuga amazina y'amadini abatamwemera ko nabo ari abana b'Imana nabo ko bazajya mu ijuru ibyo bintu byaba bivuguruje Bibiliya kuko Bibiliya wemera ko ari abana b'Imana ivuga bari bo nicyo baba nikiba cyakozwe okay rero buriya umwuka wera ni utsinda abantu nk'uko ijambo ry'Imana bivuga ko ari buzatsinda ab'isi akabameza icyaha cyo kutizera nyine bakizera mbona umwe fato wacu niwe ushaka kuvuga okay reka ngira icyo mbisobanuraho nacyo mu by'ukuri turi mu isi kandi si imaze gusa nk'aho itera imbere ubundi abantu iyo ushatse kubabwiza ukuri cyane murahangana nge nkabona ko abantu birinda ihangana nta mpamvu yo kugira ngo abantu barwane nta n'impamvu yo kugira ngo abantu baterane amagambo nta n'impamvu yo kugira ngo abantu bahinduke abanzi twese turi ku isi tugomba kwibanaho amahoro ariyo mpamvu bamwe wenda tuvuge niba se umuntu afite inshuti muri abo ngabo wenda sinamufasha ku buryo bufatika ntabwo azerura ngo ahangane nge ni naho mbona wenda abantu batinyira kwanga kwerura no kubwiza abantu kuri kwanga kwiteranya nabo kugira ngo atagire ibyo ahomba cyangwa se hatavuka izindi ntambara none se Imana yo Imana ubona ishaka kutubona mu wuhe mwanya umwanya wo kuvuga ukuri ukuri ku ijambo ry'Imana kuko noneho rero aho wenda icyo navuga bisaba ubwenge bwo kuvuga ukuri ku ijambo ry'Imana uko riri ukabwiza abantu kuri ariko nanone ntabwo ari twe duhata abantu duhata aho kuvuga icyo Bibiliya ivuga kuri iyo ngingo kiravugwa Bibiliya ivuga iki kiravugwa Bibiliya ivuga kandi abavuga butumwa bose siko nyine bambaye izo mbaraga wifata abantu bose ngo wumve ko bafite izo mbaraga zo kubivuga uko ubishaka
Soko bishaka aho Bibiliya ishaka ko tuvuga iki kuri iyo ngingo. Bibiliya uko bishaka ishaka ko tuvuga ukuri. Ukuri ijambo ry'Imana. Uko rero kubatizera Yesu. Kubatizera Yesu. Ndobye gukadomo nkoze ku kuri ubwo butumwa. Ndumva ngo ndashe ku ntego ku ngingo ku ntego. Ku ntego. Ndumva abatemera Kristo. Abatemera Yesu. Bibiliya bavugaho iki? Bibiliya n'agakiza. Agakiza kabonerwa muri Yesu Kristo. Agakiza kabonerwa muri Yesu Kristo. Kandi ibyo bintu biravugwa. Hari na deba pase, hari na deba zijya zivuga, zivugwa. Zo zaba Kristo n'abatari bo mu byukuru kabona kandi mu Kristo yihagaze mu ijambo. Ukuri iki? Sibyo. Okay, nagira ngo enda ibitumye njya ku kantu k'ingingo ushaka kuvugaho ubundi Bibiliya uko yanditse uhereye kuri Adamu ukageza kuri Mose nta mategeko yabagaho ubwo nuko bako kuva kuri Adamu kugeza kuri Mose nta bantu bazacirwa imanza hashingiwe ku mategeko kuko nta mategeko yari yagatanzwe noneho guhera kuri Mose ariko ukira uretse mane ndangize kugira ngo udukurikira nyine yumve kuva kuri Mose kugeza ku musaraba wa Yesu hariho amategeko ya Mose nyine ayo mategeko abayishe muri icyo gihe cyayo nabo bazacirwa imanza hakurikijwe amategeko kuko bari mu gihe cy'amategeko noneho Yesu amaze gupfa kuva nyine kuri Yesu urupfu rwe no kuzuka kwe kugaruka hino kugeza uyu munsi no kugeza ku mpanda turi mu gihe cyo kwizera Yesu urumva nubaga turi gukizwa kubera kwizera Yesu tubyirwa kuko Yesu yaramenyekanye kuva icyo gihe nyine nta Yesu yaramenyekanye noneho abantu bavugaga bafite dufite ikibazo muri iki gihe nabari muri icyo gihe nyine kuva ku musaraba wa Yesu ugaruka hino kuko Yesu aravugwa n'umurimo yakoze uravugwa n'ukuntu twakizwa birasobanuye hano muri Bibiliya ubwo abo ngabo nakubwiye bari mu gihe cyacu ubu ngubu nabatari kwemera Yesu nyine muri iki gihe cyo kumwemera nicyo ndashaka kuvuga ubwo ngubwo ubwo amategeko twayavuyeho n'igihe cya mbere amategeko twagifite abacyo nako twayivuyeho iyo akandi gace nageraho nanone ni hakaba abantu nige kuvuga yenda nkaho mu gihugu yenda mu bihugu byacu bya Afurika ntabwo urugero gutyo batigize bamenya gusoma no kwandika batari bakabwiwe Yesu kandi turi mu gihe Yesu yamaze gupfa akanazuka ariko bakaba batamuzi kubera kutamenya amakuru kubera ko amatorero yaje nyuma yenda mugabo nabo ntubambazaho byatinda ukuntu Imana izabacira imanza kandi bari mu gihe cyo kwizera Yesu Kristo ariko bakaba bataramubwiwe bakaba basenga Imana y'igihugu cyabo cyangwa iki abo nabo ntabwo tubatinda ndashaka kuvuga ku bantu bafite amahirwe yo kumva Yesu no kumubwirwa muri iki gihe nyine bakaba bati twebwe nubwo turi mu kumwumva mumuvuga ku mateleviziyo ku maradiyo mu nsengero ntabwo dushaka kumwemera bagahitamo kujya ahandi batemerwa abo nibo ntashaka kuvugaho nyine muri kiriya kibazo ndumva mwarigeze no kubivugaho mwigeze kubivugaho muvuga muti muri iki gihe cya Yesu byanze bikunze nta muntu uzagira icyo yireguza kuko ibyo aribyo byose umuntu wese muri uyu cyangwa ubu buryo ubu cyangwa ubundi afite uko ahura nawe akamwemera cyangwa akamwanga ari naho nyine urubanza ruzashyira kuba warahuye na Yesu ariko navuze pozisiyo yacu twebwe nk'abamwemeye nk'abemeye Yesu kandi nk'abakozi be yego uko dukwiye kuvuga ikibazo cya twebwe abo ngabo bafite urubanza bazacirwa kuko baramubwirwa ndavuga twebwe nk'abakozi b'Imana muri iki gihe tugomba kuvuga nyine ko kwizera Yesu ari byo bihesha ubugingo twebwe kuri iyo ngingo uramutse uhuye n'ikibazo cyo uvuga kuri iyo ngingo abo bantu wabavuga ho iki utari yiminwa cyangwa unyire hirya ushingiye ku byo twemera ngiye kuvuga ikintu gikomeye kuko abo bose wita abakozi b'Imana nta n'igihamya ufite ko bamwemeye nabo kavuga bakijijwe
yego byukuri abakijijwe byukuri rero nushyiramo byukuri ukijijwe byukuri abivuga no mukuri avuga iki avuga ko Yesu ari umwami kandi akavuga ko nta yindi nzira ukijijwe byukuri akavuga kuvuga rero babandi bavuga ibindi barabatari mukuri naho ushaka ko abashakufata abavuga ijambo ry'Imana bose ukabashyira mu mwanya wo kuvuga ukuri kandi bose ntabwo ariko bavuga ukuri ariko aho ukuri babivuga nk'ukuri nyine babivuga nk'ukuri bavuga iki ku batizera Yesu bavuga ku bazarimbuka none se iyo tuvuga ubutumwa bwiza kandi tuvuga ngo abantu bakire Yesu batazarimbuka nyine nuko tubivuga rero abatabivuga ntibari mu kuri nyine ntabwo bahagaze mu kuri wishaka gufata abantu bose rero ngo bashyire ko bari mu kuri kuko nabo ubwabo haraba mbese urwa ko umwanzuro kuri iri jambo twavuga yuko abakijijwe by'ukuri koko bakwiye no gutinyuka bakavuga ko abatemera Yesu bazarimbuka yego ntiturye iminwa ngo duce hirya yego kandi no kuvuga amadini si ngombwa na kuvuga ngo iri dini ryanze kwemera Yesu nabyo si ngombwa Bibiliya dushingiye ku cyo birivuga abamwemeye bose bemeye Yesu bakizeye izina rye ngo yabaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana ubona ko abatameze gutyo rero ntabwo ari abana b'Imana kandi ngo bashobora kujya mu ijuru ibi rero nibyo guhendahenda rero ngo hari ubundi buryo hari ukundi ukuntu Imana ngo yabigenza ibi nibyo byo guhendahenda no guhenyekereza ushaka kwerekana ko nabo ngabo kamemu nabo bazajya mu ijuru ntabwo ndumva atari ibyo nshingiye kuri Bibiliya yego ikindi rero ndabona bavuga se ko batamwemera ari benshi nonese umwuzure harimutse bangahe ku mwuzure harimutse bangahe Sodoma harimutse bangahe nubwo icyo kibazo si ikibazo kuko kandi wenda ibyo ngiye kuvuga ntabwo ari byo cyane ubundi inzira ni ebyiri nyine hari abagomba kujya mu ijuru hari n'abatazarijyamo barahari abazajya mu ijuru nabizeye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe abatamwizeye bazajyayo aho hombi hafite abafana hafite abayoboke hafite abayoboke hafite abayoboke ni ukuvuga ko dushingiye ku ijambo ry'Imana abemera Yesu nk'umwami n'umukiza aba abemeye Yesu nibo bazajya mu ijuru yego ndavuga ababashije kumwumva abashije kumwumva nari kujya mu bindi byiciro by'abantu abashije kumwumva bakamwemera bazajya mu ijuru abashije kumwumva bakamurojeta ntibamwemere bazarimbuka yego ndumva no kuntu tugiye kubisobanura ubwo bene data musigira mu yandi madini dushingiye ku ijambo ry'Imana abemera Yesu nibo bazajya mu ijuru abatamwemera ntabwo bazarijyamo kandi ahangaha tubonye yuko ngo kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu ntabwo ari mu izina ry'umuhanuzi wundi ntashatse kuvuga ngo kugira ngo amavi yose apfukame mu izina ryande rya Yesu gusa nta wundi ahanditse Yesu ahanditse Yesu ntiwasibe ngo wandike undi muntu ni Yesu gusa uhanditse nta n'undi wamusimbura hano ngo kugira ngo amavi yose apfukame mu izina ryande rya Yesu ngo ari ibyo mu ijuru ari ibyo mu ijuru cyangwa ari ibyo mu isi cyangwa ari ibyo munsi y'isi ngo kandi ngo indimi zingahe indimi zose zihamye ko Yesu Kristo ari inde ari Uwiteka nubwo ngo indimi zose ari abasengera mu madini ya Kristo n'abasengera mu yandi madini icyo gihe ngo indimi zose nabo ngabo barimo tukavuga nyine ko banze kumwemera ubu ngubu ngo bose bazahamya ko Yesu Kristo ari Uwiteka gusa ikindi kibazo kindi abantu bakwiye kugira Imana itugire neza n'ijambo rikomeye ariko ubwo umwanzuro ni uko mu by'ukuri abantu bakwiye kwakira Yesu mu bugingo bwabo bagakizwa ushobora gusenga Imana reka dusenge Imana turagushimye kubwira ijambo utubwiye iri ni ijambo rikomeye ijambo rivuga ko ugakiza ijambo rivuga ko abantu bazajya mu ijuru n'inzira ibajyanayo iyo ari yo aba ari ijambo rikomeye kuko benshi ntabwo barivugaho rumwe ariko umwuka wera adusobanurire nzira n'imwe ni Yesu Kristo witanze ku musaraba i Golgota akamena amaraso ye kugira ngo aducungure
abo yacunguye rero nibo bazajya mu ijuru mwuka wera akomeze kubidusobanura kandi abisobanurira isi kugira ngo amavi yose yubahe apfukamire Yesu indimi zose zaturekwe Yesu ari umwami na mbere y'ukwaza abantu bahinduke bamuha agaciro ke kuko niwe nzira n'ukuri n'ubugingo niwe uzatugeza mu bwami bwo mu ijuru urakoze kubwira ijambo rero reka rizakore byinshi mu mitima ya benshi rizagire abo rihindura benshi bazakire Yesu kugira ngo babone ijuru urakoze rero ngakomeza kuduhana umugisha n'abatwumva byose tubisaje mu izina rya Yesu amen amen imana we bigisha mwese mu izina rya Yesu amen amen Yesu niwe shuti yacu